insinuwa munsi ya episode yigezwe kwereka ibyo nanone duteka ubushize twabiretse uburyo umuntu yateka mu kwavu n'amashuru cyangwa se n'ibihumyo ariko uyu munsi turashaka ngo tubere ku byo ushobora guteka urukwavu mu muceri witwa isame. Umuceri w'isame nawe ni ubwoko bwazanywe n'abarabu, ni umuceri utekanwa n'ibirungo cyane cyane seleri na poivre na poivre nibyo byinshi biba birimo, ukabitekesha umutobe wabikunda kuba usa icyatsi ugashyiramo na pilipili manga. Ariko uyu munsi ntabwo ariko turaza kubigenza, turaza kubereka ibirungo tuza gukoresha. Gahunda umwihariko ni ugukoresha ibintu biva iwacu mu Rwanda. Nk'uko mubibona rero izi ni inyama z'urukwavu. Biba byiza kwako urukwavu ruba rworoshye, wirinda kurutogosa ahubwo urarukaranga. Iki ni igitunguru, uyu nguyu ni umuceri turaza gukoresha. Uyu mufa rero uri hano ni za poivre poireau, igitunguru ndetse na pilipili nibyo twavanze, hanyuma n'inyanya. Urikumva ko ni ibintu byose bishobora kuboneka mu mirima yacu, ni ibintu ushobora kubona uburyo bworoheje. Turabigenza gute rero? Turabanza dukarange urukwavu rwacu, tuze gushyiramo igitunguru gusa, hanyuma uriya mufa n'inyanya biraza kugiramo rimwe, hanyuma dushyiremo amazi aringaniye angana nagomba guteka uyu muceri. Tubireke bitogote, nimara gutogota tubaza gushyiramo umuceri. Zero gushyiramo za nyama, tugiye gushyiramo rero igitunguru, ubona ko za nyama zacu zafashe zandi. Dushyiramo za nyanya zacu, nabwiye ko tubishyiramo rimwe, tugiye kubanzamo inyanya tugire gake, hanyuma tugenda nshyiremo na wa mufa wacu. Tugiye no gushyiramo wa mufa wacu. Iyo bimeze gutyo urabireka bigatogota akanya gatoya, ugashyiramo umuceri ukongeramo amazi. Ariko mbere yo gushyiramo umuceri biba byiza ushyizemo umunyu mbere y'umuceri. Ci siamo ora, ci siamo.